Nemeye nta gahato ko wowe Henry Rukamisha umbera umugore, bazabana uko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko ateganya. Njyewe Mukamisha Irene, maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Niyokwizerwa Bosco umbera umugabo, tukazabana uko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Guys, Niyo Bosco arabikoze tu, arabikoze. Umusore uri hano ngo ntareba da, reba umwana w'umukobwa atwaye atsindiye, aramutsindiye tu. Niyo Bosco mu ibanga rikomeye cyane arasezeranye, arasezeranye. Muvuga ngo ntareba, ngo umukobwa ngo yamukurikiyeho ngo ibintu, mwebwe yabakurikiye mwebwe ko ntababakurikiyeho ibintu. Muceceke sha, reba umwana ariko sha. Niyo Bosco mwana mumwishimire, mumuhe impundu ababyeyi, abandi mumuhe congratulation. Umutipe ni umuhanga, murabizi mwese. None se kuki tutakishima ateye intambwe? Kuki tutanezererwa aramutse nawe ateye intambwe akubaka umuryango? Basi nubwo atabona akagira undi mujyi umufata ukuboko akamujyana, ntagwe ku rukuta, ntagonge urukuta, twakabaye twishima intambwe Niyo Bosco ateye. Ariko ubu ngubu abantu baraje bashyuhe, bavuga amagambo ngo biki n'ibiki, abantu ntibabura ibintu bari burebe ngo byabaye by'udushya by'udushya. Ibyabaye byose biramaze. Umutipe mwana ni umuhanga, Imana yaramufashije yiboneye umukobwa mwiza. Twe twashima Imana ko amubonye, tugasenga Imana izamukomereze umuryango, bazabane, bazabyare hungu n'akobwa, Imana izabajya imbere n'inyuma, izababere umujyanama. Amena.